in my mind. Yo, what's up? Mumeze mtebino ni Friday the most talent TV show. Ewa nono uyu munsi umunyamakuru ni Kirizo yaje ashyushye bya danje murabona ko nabatumirwa ari benshi cyane. Tumaze iminsi turi mu baririmbyi noneho n'abakinnyi ba filme twabagezemo ngo mumeze mutariko nizeye ko ari fresh. Stay home muri kuyubahiriza nko bisanzwe. Yemen hangana nkaba ndi kumwe n'umukinnyi wa filme reka tangira twibwire naho mumuzi. What's up? Mwiriho neza mwe mukomeje gukurikira harya televiziyo nawe yitwa nguki The Most Talent TV show. The Most Talent TV show. Ibintu mwigize ndabona muri gutwika. Rega uyu munsi dufite akazi kenshi cyane. Nakangomeje nsuhuza abantu bakurikiye The Most Talent TV show. Banje kubasuhuza mwese tunabashimira uburyo mwakomeje gukora hahandi nyine bababwiye. Giye bundi bifite amazina mvuga amazina yanjye bwite cyangwa wowe ivuge. So abo ku mazina ya filme haraho nakinye nitwa Ntabahari, haraho nakinye nitwa Kinani, ariko uyo turi gukora ndi kuyikina nitwa Ndimbura, niryo ryafashe ubu nitwa Ndimbura. Niryo ryafashe umujyi ryahamye. Aka mazina yanyu nayo yababwiye nta kibazo wenda ababyeyi. Okay, nta kibazo je muzima busanzwe nitwa Niyo Mugabo Egide, iryo zina riri kuri ID yanjye. Iryakazi ni Ndimbura. Umbwiye amazina menshi Ndimbura ngo burya ngo hari Ndimbura, hari Kinani, hari Ntabahari. Ndimbura, Kinani na Ntabahari ni izina rigushimisha muri aya tatu? Urebye amazina nubwo ari menshi ariko izina nkunze kwitwa n'abantu benshi cyane ni Ntabahari. No ni Ndimbura. Ni Ndimbura. Ndimbura se kubera iki abantu benshi bakunze kwita Ndimbura kandi ataryohereye ahubwo warahereye kuri ayo yandi ya mbere? So impamvu Ndimbura ryahamye urumva niho twaje dutwika cyane. Ndimbura niho twaje dutwika neza muri filime yitwa Ikinani. Iyo filime irimo irakora umuti hano hanze rero abantu barayikunze cyane, niryo zina ndi gukoreraho Ndimbura. Nanaco abantu kayuma ngo dore Ndimbura. Ati Ndimbura natambutse muze muri Ndimbura. Kabisa niryo ngiryo kabisa. Ndimbura baye Ndimbura ahubwo no kugira abantu nkatwe tuba duhumura mukaturwanaho mukadushakira ukundi kutubona mu transport ngambere bajya gati ndore Ndimbura bakanyuzuraho nahita gafata akamoto nkabacika, ariko ubu kubacika bibi kibazo rwose, bibi kibazo bikangura cyane. Bamwita ngo Ndimbura wo muri Kinani, ubwo murabyumva murabona ko yatangiye kudukina hakiri kare, ariko mbe nawe mbanje gushimira kuko wananyakiriye ku cyayi cyawe. Cyayi cyo ni nk'itegeko umugezi wacu tugomba kumwakira. Unakwiteguye mbere yuko uza, ariko bitewe n'ibihe turimo nawe urabyumva ntago narenze icyayi. Ntago warenze icyayi. Reka kiba ari icyo kaba kabaye buriye. Bamwita Ndimbura, umunyamakuru ni Kirizo, television The Most Wanted, The Most Talent TV show. Abantu turi mu bantu benshi cyane bakenewe cyane, mpamvu dukunda kongeho na Wanted kuko uryo umuntu ari Wanted abakenewe cyane rwose. Nkuko Ndimbura zigatambuka mu muhanda bakamufata ari benshi cyane. Ubu ngubu ndi muri gahunda yaguma mu rugo. Hari nabo kunyuma ngenda mu muhanda banyongoza abantu andi hano urwego rwo kwirinda kwegerana no kwanduzanya, nibereye ku murya wanjye buhoro. Uri muri curangira kabisa pola. Bivuga ngo mbega nyuma yo gukina filime ufitemo n'impano y'umuziki. So ubundi impano z'umuntu ziba ari nyinshi cyane. So buri wese aba afite impano. Gushaka no gushobora. Iyo ushatse ikintu kigeraho. Nk'ugiye ahandaha nagerageje comedy, ngeragezo filme nyarwanda, ngeragezo na filme zindi zo hanze nagiye nkora.
ariko zo nazikoraga mu rwego rwo gufatikanya n'abandi ntago zo zari izanjye ariko ubyaranye betereka nze nkorera iwacu mu gihugu imbere mu Rwanda yego bamwita Ndimbura nkuko mubyumva ni umukinnyi wa filime ndetse anakunda umuziki mubona nasanze ari gucuranga akagitari yanancurangiyeho gake mbere yuko tugira ibindi byinshi tuvugana ariko se Ndimbura ni umuntu umeze ute Ndimbura ni umuntu ubayeho gute so Ndimbura ni umunyarwanda ni umugabo so navukiye mu ntara y'Amajyepfo aho bita i Huye mu karere ka Gisagara mu murenge wa Mamba ariko ubu ntuye i Kigali muri Nyarugenge mu karere ka Nyarugenge bo gutura hano aho natuyeho ni henshi gusa ubundi kubarizwa ahangaha yego Ndimbura nyine iyo atari mu muziki iyo atari gukina filime ni umuntu umeze ute ni umuntu ubayeho gute so Ndimbura urebye ibyo nkora ni byinshi nkora muri filime nyarwanda ako ni kamwe mu mirimo nkora akandi kazi rimwe na rimwe nanabwira abakunzi bacu bakurikira filime zanjye njya nkora muzayamumbura ntimugatungurwe banyarwandakazi aho muri nimumbura ntimugatungurwe mbanagiye mu kazi hanze uretse ubu turi muri quarantaine ariko ubundi imbere impamvu twari twasiziremo gakene nagiye hanze mu kazi nakoraga muri Kenya aho bita Mombasa yego bamwita Ndimbura ese Ndimbura ushaka kuba ufite nk'akandi kazi nk'uko bitubwiye muri Kenya ese uburiyo mu bintu bimeze gute bo muri Kenya akazi nkorayo mfiteyo iduka ricuruza inkweto iyo ntari hano mu Rwanda mu bya filime niho mba nagiye ariko mutubaho ni iduka kubigeraho nagize gutya niyushye icyuya byarangoye yego Ndimbura ugize kumbwira ngo uri umugabo yego ngira ngo tubwire uri umugabo buri ushaka kuba ufite umugore n'abana ko witwa umugabo no kuba ufite umugore n'abana cyangwa se ari n'ukundi kuntu ku ruhande ufite umugore n'abana byanyabye ufite abana bangahe bo biri seriye ntago ari blague mfite umugore mfite n'umwana mukuru w'imyaka 4 umwana wanjye araye n'ubu wabona mukayaciyeho nuko nyine babishyize mu kato ntago tuba tugomba kwegerana cyane urabona ko munaje namwe muvuye hanze aho ntago twabizera ni metero ntago twabizera kabisa ubu urava ahangaha ntago nshobora kubegera bataramenaho byibuza nk'injerekani 3 za hanuza za wa muti wabanje ukankarabya hanze nanje birabyo ni nk'itegeko gusa ntago twakwizerana mw'ibi bihe uri umugore n'umwana ngize n'uwo mbona caracara ahangaha uko uri hano gahunda tugereho n'uyizi se ni ya nyirinda nkwirinde jya bamwita Ndimbura ese nka filime yawe ya mbere ujya kuri kamera bwa mbere byari ryari so njya kuri kamera bwa mbere niba nahita filime niba nahita iki nahita comedy nakinye muri comedy Bishop Gafaranga akora urumva na boss wanjye nakoreye nawe bwa mbere ni Bishop Gafaranga twakoranye hashize nk'imyaka nk'itatu ni nk'ibiri ariko ni nk'ibiri ko Gafaranga twakoranye nkora filime ari naho nakoze bwa mbere nitwa Ntabahari nakoze nitwa Pastor Ntabahari ubwo nazaga kubagira inama y'uburyo bashobora guhinduramo amazi divayi niba ari kuri simbizi uburyo baturamo abakristo babanje kubagwa bahumirije nawe giro namagerezo kubikomba bira n'umushyitsi icyo gihe niko acting yagenze abakristo bahumirije bakagutsasanga amazi yabaye basanga amazi yabaye divayi niyo filime ya mbere nakozemo bamwita Ndimbura filime ya mbere yakozemo ewana niyo kwa pastor cyangwa Bishop Gafaranga nawe no mu pastor muratwika cyane we mumanurira amapeti ntago ari pastor burya pastor aba hasi ya Bishop ni Bishop Gafaranga yego unenze kari revera Gafaranga aho yaratwika ari gukora umuti ubwo bivuga ko nawe niyo nzira urimo urajyamo nyine je nawe nshaka komeza byu Bishop kuko we Bishop yo naga ikora nk'umu Bishop uhamye akora nk'umu Bishop uri gutanga message ku Bishop bamwe na bamwe bajya biba abakristo mbo jewe namukoreye nk'umu acteur nago namukoreye nk'umushaka gukomeza bu Bishop iyo ni filime bambaje nakozemo bwa mbere yes niyo nakubwiye gusa gahunda afite niyo gukomeza ibintu bya sinema nyarwanda yes bamwita Ndimbura yatubwiye byinshi cyane kandi byiza ese
ndagira ngo wakinnye muri filime nyinshi muri comedy nyinshi ni nkihe scene wigize gukinika gushimisha? Scene nakoze ikanshimisha ni scene iri muri filime yanjye ndi gukora witwa Ikinani. Agasene nakoze nitwa Ndimbura, ariko urumva aho nitwa Ndimbura muri karitsiye narahinduye izina, ubundi nagomba kwitwa Kinani. Ahubwo ko nafite umukobwa nateye inda kugira atazazi iwacu muri karitsiye akabakameza izina ryanjye, nahise mpindura izina muri karitsiye nitwa Kinani. Noneho nza kumubona nyuma yarahindutse hashize imyaka 10 n'ingahe ntari muzi. Icyo gihe iyo mubonye njya kumusura i Kigali, ariko kujya i Kigali uryo njya kumusura biri fani sana. Ahubwo njya kumusura njya kumusura natega moto nkayibura nyine bakantwara mu mufuka, banshyira mu mufuka bakanjyana mu mufuka i Kigali. Nagerayo ewana umupolisi akadufata akayakubita umufuka ati ibi ni ibiki utwaye, ati ni amadegede. Urabyumva imihini nyine ndayirya ya danje ndi mu mufuka, agatekereza uburyo na amadegede. Icyo gihe ndi mu mufuka narasetse. Warasetse? Nseka ati misenseka ariko iyo terime ni yande we sa nanjye nyumva utyo buryo wabaza nyirayo mwumvise ni Ndimbura. ese ni yawe yanjye? ati misenseka ni Ndimbura. Ndimbura ngira ngo wenda udukineho agasere gato cyane kugira ngo n'abadukurikiye babone ko nyine ibintu ari ibyawe. Agasene wakunze nyine ukadukinemo gake. Agasene nakunze mbense nk'ukactingamo cyangwa imba story yako use nk'ukactingamo mu magambo use wakacting urumwe, ariko biri kose nyine intore ihora ari intore nyine ihora yiteguye, ntago wantungura mbura ibyo nkubwiye sumva byabura. Sugo ngiye kwactinga DJ nyine Kanombe. So urabona hari ahantu njya kugurisha umurimo utari uwanjye, mba ndi kumwe n'umugabo bita Kanyandekwe wazamubona bari gutwika. Rero nagiye kugurisha umurima, ukuntu tubati umurima ntabwo ari uwanjye. Icyo gihe nyine icyo gihe ngiye kwactinga noneho biri sibyo, siko mbuza amafaranga bana ndajya i Kigali gute, umuyobozi w'umudugudu nawe yanyiyongoje ngo ningiye ngo ndimbura ukaritsiye yose nige Ndimbura, ngaho ngo abibi inkoko z'abandi ni Ndimbura, ninde unyakunzira ni Ndimbura, ninde unywera amafaranga akayamara ni Ndimbura, urugo ruhoramo akavuyo ni urwa Ndimbura. Ibi bigomba guhinduka, ngomba kujya i Kigali gusura kiye gisupusupu nabonye dore ko twarukanaga na kera. Bigomba guhinduka. Ubwo ikindi gikurikiyeho nuko ngiye kugurisha umurima yo kuyobona agashoro, ntago wajya kure umwana mwiza nta kofi. Ubu so waguhitizamo cyo kugurisha umurima utari uwawe wabishobora. Cyetsu wabifitemo uburambe gusa. None kumbigenza sasa Twagiye dusaza dusangira icupa urabizi. Uri Kanyandekwe uri kureba ari Kanyande, uri kubona muri maguryo utema ibigori uri kureba kumanuka ajya kuri uriya muhati hepfo uri kureba reba hepfo kuri uriya muhati iyo ukasona ukatuya kuri biriya bisheke uri kureba uzamukiye kuri uriya muyenzi kaza ugafungira kuri urubago neza mu kwanjye mu biti kofi nigende ngiye kujya i Kigali nta ngaru uzarya nta muza kubaza ni kwande. Urumva na cya gihugu cyanyo ni rusuryo cyarasaze ntacyo cyakubaza. Urumva niri papa ejo ndizaba ryeze uzahinda usarura urye nta kibazo. Urumva ubwo nyine icyo gihe Kanyandekwe nkubita ikofi nkahita nicikira tayari sungira Kanyandekwe duhita dutwika nyine. Urumva se kare wabishatse ahubwo nanjye ngomba kuzanca uko urabona ko wanyerekaga nanjye ngajya ngenda nubwo ari muranyereka imeza gatanyereka urabona guri ibigori n'umuhati wabibonye. Nanjye ngiye kubaza ngo ibigori n'umuhati uri kunyereka biri ahubwo ndagatereka nkure ko banza uvuge ibyo ngibyo nyine uri buze kubimbaza nyuma kubera ko ahubwo nanjye wakubaza siko nakwerekaga umuhati n'ubwira ngo ntawubona. Nenegereje kusoza nka kwese umuhati naka kabati ibigori ni imeza. Oya ubundi hari cyo butazi burya filme ugomba filme buryo zikorwamo ugomba kujyamo ikintu bita reaction nawe ukerekana ibi ugakora ibintu nk'ibikurimo ushaka kwerekana umuhati ntawo hari ikayiki ariko uburyo kugira ngo ibintu bigende neza cyoshye ni filme mu giturage igomba kuba mu giturage nyine. Yes ngo buryo biba bimezemo ya Ndimbura akabanyinije filme namwe muraho ya Ndimbura. Ese urabona ko umaze igihe muri sinema nyarwanda watangiye ukina amakomedi na yerega bayabarira muri sinema nyarwanda kuko si indirimbo ni ibintu byo kwacting. Ese nka ministeri ya sinema nge ikurikirana ibya sinema ni nke message aba ni ngibe ibintu ubona bigenda nabi byakagenze neza ni gute babijyana neza?
ikintu nabasaba ni uko bo iyo nabonye iyo bagiye gukurikirana ibintu bya sinema akenshi na kenshi bita ku bantu bazamutse ntabwo bashaka kuzamura batarazamuka. Icyo dusaba uko bareba abana baba bakiri hasi ko jewe kenshi niyo ndi kuri YouTube ntabwo ujya nkurikirana abantu bazwi jewe nkurikira abana bari hasi kuko nibo baba bakifitemo impano bazana ibintu bishyashya ukona ko ari bishyashya ku isoko. Nuko kuri tele niba bagiye kubahereza ugiye nko kumuha nk'igihangano cyawe abana bajya bahuhamo kuntu nyine mbese bagashaka uburyo babacishiriza bugufi bitewe nuko baba baciriritse bakabavugira. Yego Ndimbura hari benshi cyane bafite impano nk'izawe ariko bacitinya, hari urubyiruko rwinshi cyane rukimeze gutyo. Ese ni nke message wabaha, mbega ni nka gute wabatinyura mu magambo make? Urubyiruko rukitinya rero ntago rwitinya gusa ahubwo harimo n'abitinyuka ahubwo akumva ko akigera kuri seti agomba guhita atangira kwishyuza. Niba uzi kutarakina filme ukaba uzi kutararimba indirimbo n'imwe ukaba ugize amahirwe ukabonye umuntu kuzamura kucyumva ko ugomba kwishyuza. Umuhinzi arahinga sibyo agashyiramo imbuto ze ntabaziriba bizamera cyangwa bizarumba. Iyo bimeze abari sawa bagiye ku kandi kazi ko kubagara bikera gasarura icyo gihe arunguka. Ariko urumva ko anje kujya muri procedure yo kugira ute yo gushora mbere simvuze ngo nibashore ariko niba ugize amahirwe yo kubona umuntu ukuvuga ngo gwino dukore icyambere we ko rubanza ureke ushoboye. Icyo impamvu mvuze icyo kintu hari urubyiruko rwifitemo impano icyambere akaza senzabicisha he nzanyure ngo mbikore. So wabasha kumujyaho kugira ngo muzamure ukajya kumva arakubwiye kubanza umpereze se urishyira umuntu utarareba n'ibyo yahinze ibyo ari byo niba ari bizima. Rega twe dukora ibintu ntago ari twebwe tubikora ngo tubone ko ari byiza. Kuba ari byiza bibonwa n'abatureba. Kora abafana bazakubwira niba ubasha ko nawe urabyumva nyine nk'itegeko kuhita ubona. Urubyiruko ni rwitinyuke ruze rukore ibintu bishimisha abanyarwanda. Yego Ndimbura nasanze ufite gitari ngira ngo muncabake nyire wadushyikizamo ku muziki uko nasanze ufite gitari kandi gitari ni y'abanyamuziki kugira ngo abantu bumve ko nashoboye umuziki rega waducurangiyeho gake. Aho rero ubu ushatse kugira ngo nkwe kubyo neza ariko nizere ko wazanye kanuzi ka giti wewe ducurangire sibwo nacuranga nta na ka giti ukuntu oya twagiye we bindi turabivugana ariko umva rero nkubwiza ukuri jewe buriya hari urwego nagezemo nkorera ubuntu ari byo navugaga kare nkina filimi z'ubuntu iwana ngiye mu maklipe menshi ku buntu noneho nanitegera uyu mwanya nicyo gihe ngo sarure niba nta kantu uzanye mu mufuka kugira ngo wemeze ngiye kuyegeka. Nanjye ndakubwiye ngo uyu mwanya ni wowe kugira ngo wereke abadukurikiye impano zose ufite. Abadukurikiye kuba umugabo ari mu bucuruzi mw'abantu urumva ahubwo abadukurikiye niba mushaka kugira murebe impano ufite mujye kuri channel yacu nyivuge nta kibazo se. N'abagore kampani muyindi ni kampani muyindi ushaka kurikira Ndimbura cyangwa se filime yitwa Ikinani cyangwa comedy Ndimbura yakinye zose wajya kuri channel yitwa Imihigo TV vuba cyane rwose nizo zita ziza mbere ukatwa subscribe like and share ugasharinga mu nshuti zawe uko Ndimbura ndimo ndakora umuti. Urusha kuba utananyishimiye ariko filime ntabwo iba ari umuntu umwe nugera muzabona abantu benshi beza bakanyandekwe ewana nabarusutyo habamo abantu batwika. Yego Ndimbura yaragize uti nge ndi mu kazi ariko akazi kanjye nakabu burya Ndimbura nako kwamaza ibihangano byanyu nkuko mubona ninjire Ndimbura cyangwa se nasuye Ndimbura abaje utwereka impano zigiye zitandukanye. Mbibutsa ko television ni The Most Talent TV Show twigukora subscribe. Umunyamakuru ni Kirizo, umutumirwa cyangwa se uyu munsi bamwita Ndimbura guturuka mu mihigo. Ndimbura wenda turi gusoza agira nka message ugenera urubyiruko. Message na urubyiruko uretse n'urubyiruko gusa abatunya kikangara abanyamakuru simbizi
batese madamu ufite ikihe kibazo bati umugabo wanjye aranzonze buri kanya byuka twongere buri kanya byuka twongere mwitonde mwa bagabo mwe dore ejo bundi mutazashiduka muri kurera abana mutateganyije urumva cyane cyane ku rubyiruko genda reka mubwize ukura akantu ugiye nabonye ahubwo buri bibe yitegura ibikoresho bihagije sura abana ko bari muri quarantaine ribu yitegura akazi gakomeye kubera ko urubyiruko rwose rwarashyushye yirirwa mu rugo ewana yakwikoza utuzi buri kanya bari kwaka nk'umuntu urumva uribuka neza ubushize abagabo b'ikibaba bafite cyari iki gikoma buri kanya basangira ibikoma n'abana babo baje kubireka baragabanyije kubikoma ko leta bakomoreye sigakira ryana kayinaje kagafata muri botike ariko mbere ibikoma byari danje urubyiruko none rwo sasa mugerageze basore mwimeneho amazi urumva muryame kuko ushobora gukina kadogo 25 cyangwa burundu bivuga ngo nawe wimeneho amazi oya gihe cyo kibazo nagikemuye kuko narebye ndavuga ni aho kugira ngo nzaje nserera nari buturwana reka nirangurire ahubwo najya muri cya kibazo cyaba abandi babyuka twongera bivuga ngo ntabwo uri mu bimeneho amazi muri byuka twongera ariko byuka twongera ngo nayikora kubera ko iyo numvishije ngiye kumubwira ngo byuka twongere tanzangisugwe n'umugore wa kabiri ni umwinjira wanjye ni umugore wa kabiri nizaniye ubu ngubu kugira ngo ino gitari ivuge nabi bangu biturushye ukigendera ntago umuntu w'umugabo nawe namurambikeho ibiganza ntago wandambikaho ibiganza Yesu yabirambitse kubakiza Yesu ni Yesu nge sindi Yesu none se ko bavuga ko twese turi abana b'Imana kandi dusa nayo ariko urundambitseho ikiganza nari hari ukundambikaho ikiganza usengera hakaba no gucyo ndambikaho nkubita je nshaka kurambikaho nkusenye ko sinakirambikaho nkukubita ubwo nyende umukozi w'Imana ubwo se usa n'aba bishop ra sinago ubibona Haleluya amen Yesu akuzwe ngwasakuze ngo ngiki bamwita Ndimbura dukomeze dukurikirana ama videos menshi cyane Ndimbura twaganira ukira bugaca Ndimbura bashe kugushimira ku mwanya we waduhaye murakoze namwe tubashimiye kuba mwageza dukunda abashyitsi dukunda abagaruka uriya ntugaye ngo twagwaye icyayi gusa nyuma ya kamera turibuzane n'icyo kurya yego urakoze cyane namwe murakoze cyane icyo mutumirwa ni Ndimbura channel cyangwa se TV ni The Most Talent TV show munyamakuru ni Kirizo watch out dibwe kora subscribe ndetse usharing abashibe benshi cyane nkuko urebye reka nandi barebe ciao turi kumwe ku bandi banyemano what up